Umva mwa nanje hano muri ino minsi nari mfite ubwiza. We winsakuriza. Uzi ukuntu nkubiza ku gisebe? Buretse ndi kuvugisha Salemu mwana. Inde? Salemu. Cya Salemu. Yicara hano. None se? Nyine buretse. Urabona ko mfashije gutya. Rambika aho ngaho je. Ah, so waharambika isuka y'abandi. Ntabwo nitezaga ibyo. Inaha ngaha ibisambo. Ni ibintu bizima. Ni ibintu bizima. None se buretse. Mumfashije ku isuka. Yego. Ni denko yarasaze. Ejo bundi twamujana ninde? Ni ukuri kw'Imana do. Yazanye n'isuka ngo ni umutaka. Iyi ngo yayihinduye umutaka. Ya misatsi yamaje kwikaraga nk'urushinge rwo mu kwa munani. Urabibonye? Rya zuba. Yabaye nk'impembwe za muzehe. Ariko Imana iragabura. Salemu, iyi dusanga hahandi. Iyi munsi yo kwa Nuze. Igo hahandi. Munsi yo kwa Kamugi. You think say they wise? You are a mumu man. Ndi kumwe na cya Denko. Cyarasaze. Wibuke na kagasururu. Igo. Ihute rero. Ariko mwa uri kwivugisha. Jesus is Lord. Eba umva katarisa. Ikivugisha ni cya Denko. Vugaze. Ariko mana yanjye we. Mwa uri kwivugisha. Yavuye kanze nongere muhamagare. Tekinolojiya. Buretse nongere muhamagare. Ahubwo iyo nta nubwo ari telefone mwana. Aya da. Ni igikongotwa. Dore ntabwo ari telefone. Kanze muhamagare. Ye! Igo mwana none ko warunkubye warunteje Denko. Yesu! Igo nyine Denko warumunteje. Igo ni ukuri kw'Imana pe wari umunteje. Muguhe umuvugishe ngo ni umusazi. Naringize ni nje njenyine ubizi none nawe urabizi. Igo da gasarira mu mazuru ya rusoferi wangu ugewe. Asabitatse n'abatari wangurube. Dore kiri kureba nk'ingurube yo mu kwa munani mbemwa sare. Uratukanurwa ibyo bintu byose nawe niwe bimubwiye. Kabwirwa inkuru mbi mu kwa munani no mu kwa 9 cyangwa mu kwa 12 kuri Noheli. Yesu! Ihute! Igo. Sawa. Ati barakubwiraga by'icyana cy'ikigoryi. Yesu! Naje ndagiye kuza kukureba. Mbega ibyishimo nitugerayo. Ariko ubundi basokuru tuzabona yo gutesha hejuru hajya ari bagahe. Biriya bihungu byose biri kwivugisha byasaze. Salemu yaje. Komihasha bavu wanyu wanje. Nuko siri kuvugisha. Nari nagukubye. Reba ko utari ukiriho. Reba da. Amayinite ganje. Mupa mwana. Mupa. Tekinolojiya. Mbwirwa rero. Ariko aba ikintu cy'ikigabo kingana gusa gifite n'ubwanwa. Urumva? Nicyo kuvuga ibintu biri nk'iby'abana ra. Tekinolojiya. Sinakubyaye se. Wewe warambyaye? Sinakuneye. Eko sha buri gihe. Narakineye kino gicucu. Subizi. Yabo byinshi bikanga kubyumva. Iki ni ikigo igihohote. Nakiguriye n'igitanda indera. Kiratoroka. Munsi y'igitanda. Ahubwo nsanga matera aciryamishijeho ya nkoko sha. Tekinolojiya. Kugira ngo yari igiye gutera ngo yabyaye agahene. Yabyaye agahene. Ariko nanjye inkoko irabyaraga. Icyo nanjye narakibonye. Cyitwa Deko. Hari umuntu twitera nka wundi se? Cyawe twabisubiramo da. Twabisubiramo nabwo kumva ngo hari umuntu ngo witwa Denko wundi. Nagatanga nabonye Denko w'umugabo. Cya Denko kino cya Denko cyarasaze. Ubundi ubonaga wuzuye cyane ntabwo ubaraga neza. Papa nanjye nzabitekerezaho. Kuko papa impamvu atuzuye. Kuko baragiye kuri toilette ndamubwira ati papa. Urumva? Wambegeje kuri toilette ngo hoya. Sere. Ngo nanjye ngo ngiyeho ngo nta kuntu nakwerekeza. Sere. Umva babwire sibyo? Naherekere mbona mugenda mwirukanka nk'inyo nk'incagwatsi. Mwicare mbabwire sibyo? Mwicare. Asa ugiye kuri gombwa dawaza ngo bavuge ibintu bizima. Bumbura numve rero. Murumva? Ngiye kubabwira ikintu cy'ubwenge nyine nkamwe nyine nk'aba. Bumbura vuba. Uretse ko maze kubwira sha. Kuja kwibaza. Hoya. Ngiye kubabwira akajambo kazahindura ubuzima bwanyu. Kuko ndi kubona yuko ubusanzweho byaranze. Sibyo? Ahubwo ndi kugira amabwire akajambo keza k'ubwenge. Sibyo? Kwitwa ni nko wavugirije ijambo rya nyine ndi kugira amabwire kuko none nta kuri muri abantu bazima kuko mwapfuye muhagaze. Sibyo? Abereka amabwire akantu kahindura iki ubuzima. Sibyo rata jama? Nagatanga ingegera nkawe uri kuvugaswa kumanyoko. Natinze kubasubiza sibyo? Vugaswa. Wenda murimbwa mu busanzwe. Kabwagura ibigwagize. Kabara kawe mwakaki. Zibanya kwitwa ni nko gutukura umusaza ungana gutya wangegera. Kimenya ko caje. Kimenya ko cyacu kageze. Yego dewe. Ubu na soni. Ahubwo mumva babwire sibyo akaru kahindura ubuzima. Icara nkubwire rata. Kuko ni kubona mw'iyi minsi mwapfuye muhagaze biragaragara. Gusa nyine akaru kahindura ubuzima. Muri ibi Nasoni, we.